muraho neza nshuti zanjye nisenga nkuko bisanzwe aha ni ku isoko yeza ndabasuhuje rero uyu mwanya nongeye kunezerwa cyane kufata ngira ngo tugire ibyo tuganiraho ku byerekeranye n'iminsi n'ibihe byo muri iminsi imperuka ndagira ngo nkurikiye tuze kubana uze kumenya neza ibimenyetso byerekana kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo byerekana kugaruka kwa Yesu Kristo rero by'umwihariko muri uku kwezi kwa gatandatu ndagira ngo ubanze umeke iki kintu gikomeye cyane ko ari ukwezi kw'abatinganyi ibi bintu ntabwo twari tubimenyereye twakuze ibi bintu tutabizi ndetse mujya mwumva ngo umugabo aryamana n'undi mugabo umukobwa akaryamana n'undi mukobwa ni ibintu by'ibizira kandi mwagiye mwumva yuko hari abagiye babizirura mbese ibyari imisiro byaraziruwe niyo mpamvu rero ibi bintu ubyiteho ubyitondere kandi dufite ijambo ry'Imana Bibiliya igitabo kirimo ubutumwa bwiza kirimo ijambo ry'Imana tugenda tubona ibicyanditsemo ibyahanuwe n'abahanuzi ko bimwe byasohoye muri iyi minsi ya none turagenda tubona ko ubuhanuzi buri muri Bibiliya bugenda busohora reka rero twifashishe ijambo ry'Imana iriri mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 24 turahera ku murongo wa 3 ndagira ngo musabe wumve ubutumwa bwiza icyo kubwira harimo ibimenyetso byo kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo kandi hari akariste ndibuze kugusomera kariho ibimenyetso bigera muri hafi 11:12 byerekana kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo biri muri uru rwandiko rwa Matayo igice cya 24 reka dutangire dusome mu izina rya Yesu Kristo ku murongo wa 3 hatangiye handitswe ngo yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa bazaho ari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimperuka y'isi ni ikihe Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu bayobya kuko benshi bazaza biyita izina ryanjye bati nije Kristo bazaba iyobya benshi muzumva iby'intambara n'impuha z'intambara mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho ariko imperuka izaba itaraza ishyanga rizatera irindi shyanga ubwami buzatera ubundi bwami hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe ariko ibyo byose bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ubwo nibwo bazabagambanira ngo mubabazwe ndetse bazabica muzangwa n'amahanga yose abahura izina ryanjye nibwo benshi bazasubira inyuma bazagambanira n'abangane n'abahanuzi benshi b'ibinyoma bazaduka bayobye benshi maze kuko ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonja ariko uwihangana akazageza ku mperuka niwe uzakizwa kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami busigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize ariko ubwo muzabona ikizira kirimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera ubisoma abyitonde icyo gihe abazaba ari Yudaya bazahungire ku misozi n'uzaba ari hejuru y'inzu ye ntazamanuka ngo atware ku bintu byo mu nzu ye n'uzaba ari mu mirima ye ntazasubira imuhira ngo azane umwenda we abazaba batwite na bonsa muri iyo minsi bazabona ishyano namwe musengere kugira ngo guhunga kwanyu kutazabaho mu mezi y'imbeho cyangwa ku isabato kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none kandi ntuzongera kubaho iyo minsi yaba itagabanyijwemo ntihajyaga kurokoka n'umwe ariko kubw'intore iyo minsi izagabanywaho
icyo gihe umuntu nababwira ati dore Kristo ari hano n'undi ati ari hano ntimuzabyemere kuko abiyita Kristo n'abantu z'ibinyoma bazaduka bakora ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza kugira ngo babone uko bayobya n'intore niba bishoboka dore mbibabwiye bitaraba wenda reka tube turekeye aho ngaho mwumvishe bimwe mu bimenyetso bizagaragara mbere y'uko Kristo aza ibimenyetso bizerekana kuza kwa Kristo bibabwiye bitaraba urukundo rwa benshi ruzakonja ntibihari ubwami buzatera ubundi bwami ntibihari ishyanga rizatera irindi shyanga birahari inzara hazabaho inzara n'ibishyitsi inzara irahari mu Burayi bo mo barabibona cyane ngo mo baritegura mo baragenda babwira abanyagihugu gusevinga kubika ibyo bazarya inzara irahari ibimenyetso birahari byinshi bantu benshi bazabanga babahora izina ryanjye benshi bazira Kristo murabizi ko benshi mu miryango barabanga babahora Kristo ko bakijijwe ndetse benshi ngo bazabanga babanga kubera Kristo rero ibi bintu muri kubona by'ubutinganyi ikizira cyageze ahera ibyari byari imisiro byaraziruwe birerekana kugaruka k'umwami Yesu Kristo ukizwa nakizwe uwezwa ni Yezwe ukiranuka nakiranuke kugaruka k'umwami kuri hafi Yesu ari bugufi kandi azaza atware abakiranutse ijuru n'iry'abera n'iry'abakiranutse reka mucamake mbagezeho ibi bimenyetso byerekana kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo icya mbere abantu biyita izina rya Yesu hazaba umwaduko w'abantu biyita izina rya Yesu ati nije Kristo ibyo bintu nubibona uzamenye neza ko kugaruka k'umwami Yesu Kristo kwegereje ikindi intambara n'impuha z'intambara ibi nabyo ni ibimenyetso byerekana kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo hagati aho ngaho tukiri gusoma ibi ngibi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mwirinde hatagira umuntu ubayobya wirinde ugume uko wahamagawe ntihagire umuntu ukuyobya ikindi cya gatatu ishyanga rizatera irindi shyanga ibihugu bitera ibindi bihugu ubwami butera ubundi bwami ariko wirinde hatagira ukuyobya ugume mu gakiza ugumane na Kristo ikindi cya gatanu kubaho kw'inzara n'ibishyitsi inzara iteye ubwoba inzara ikabije n'ibishyitsi birya byose byerekana kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo wirinde hatagira ukuyobya kugambanirana kubabazwa kwicwa no kwangwa n'amahanga babahora izina rya Yesu Kristo ibi bintu birahari nubibona wirinde hatagira ukuyobya ukomeze kwihangana kuko uwihangana ni uzakizwa uzihangana akageza ku mperuka ni uzakizwa cya karindwi gusubira inyuma kwa benshi abenshi mo barasubira inyuma ariko nubibona wirinde hatagira ukuyobya ukomeze kwihangana ugeze ku mperuka uzakizwa benshi mo barasubira inyuma ariko wowe we gusubira inyuma cya munani kwadukwa umwaduko w'abahanuzi b'ibinyoma ubuhanuzi bw'ibinyoma cyangwa se abahanuzi b'ibinyoma kwaduka kwabo nabyo bigaragaza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo ubugome buzagwira hari ubugome bwinshi n'ibi nabyo ubugome buri kugwira bigaragaza kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo ibimenyetso byerekana imperuka misi ya nyuma ubugome buzagwira urukundo rwa benshi ruzakonje ibi birahari urukundo rwa benshi rwarakamye rero wirinde hatagira ukuyobya ukomeze kwihangana nubibona ukomeze kwiringira Yesu Kristo kindi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose ubutumwa bwiza mu burigishwa
hirya no hino kugira ngo abantu be bose bihane. Ibi nabyo gukwirakwizwa k'ubutumwa bwiza byerekana ibimenyetso byo misi iheruka kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Hatazagira ugi uvuga ngo ugira urwitwazo ngo ntiyumvise. Abihana nibihane, abezwa nibezwe. Kindi cya 12 ikizira kiyimbura cyahanuwe n'umuhanuzi Daniyeli gihagaza ahera. Hari ibizira byinshi byageza ahera. Ibyari imiziro byarasiru, ibyangwaga n'itore byangwaga abantu bisigaye byarejejwe, ibyari biteru byabirezwe. Ariko nimukomere, abizera Kristo ntimuzamwara, ntimuzakorwa n'isoni. Na intore zitakira Kristo ku manywa na nijoro ntago azazitererana. Mwirinde hatagira ubayobya, mugume uko mwahamagawe Yesu uko yarari kera na n'uyu munsi aracyakora. Uko yatabaraga na n'uyu munsi nikagitabara. Uko yabashaga guhoza amarira y'abarira n'uyu munsi aracyayahoza. Uko yagaburiraga abishwe n'inzara Kristo Yesu na n'uyu munsi aracyabagaburira. Uko yabanaga n'impfubyi n'abapfakazi na n'uyu munsi nikakiri. Uko yabeshaga utakibeshaho n'uyu munsi aracyabeshaho bene abo. Rero wirinde hatagira ukuyobya. Ibi ni ibimenyetso nakugezagaho byerekana iminsi y'imperuka, kugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagira ngo ukomeze kwambara imbaraga, ukomeze kuba amaso, nubibona ntugatendeuke, ahubwo jya urushaho kwegera umwami Yesu. Ubwo iminsi mibi irushaho kukwegera, iminsi y'imperuka irushaho kutwegera, ngo tujye turushaho gukumbura guterana kwera, tujye turushaho guterana kwera. Imana ishimwe. Imana ikugirire neza, ikurebe neza, iguhe kuba maso, ikwambike imbaraga. Ubwo umwami Yesu azaza, azasanga umwiteguye, azasanga uri maso, mubane mu bwami bwo mu ijuru. Nibyo musabiye, nanjye nsaba mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.